Ngiye mu rugo igitaraganya. Mani, wari uje kumfasha? Wapi, misangira izindi nshingano zihutirwa. Umuti urakoze, umuti urakoze, umuti urakoze. Sasa dore madamu Kabuguza ari hakuno. Mada, mva mu nzira mada, mvuye gufata umuti yari hakurya. Sinzi uriya muti uri mu kazi kose. Va mu nzira, va mu nzira. Umva, uwo mugore aratwite, mureke. பொண்ணுக்கு பேர் கார்டை பார்த்து பார்த்து Akoze. என்ன இப்படி யாரு போற? Katorore dawe iri mu kazi. ஒரு நாள் இல்லாட்டி ஒரு நாள் நீ திங்கிற கிழங்கு. Wa muginga, munsi umwe ngiye nzanakuroga. Uwo ni nyirabukwe, genda binuka gusa. Muri iryo joro turacyari muri cya giturage cya Kadamba, ko bari aha barakwereka kari hakuno. Gusa iki giturage hari abari kugitera imibare. Igiturage kirimo amabuye y'agaciro, gusa bibera mu mashyamba, ahantu heza cyane. Umusore yaje kuroba, waba yibereye mu kazi kose, ntumubwire karashika zirasha umurete. Ubundi aroba ifi, nuko barobaga kera. Fata ifi, shyiramo hano, ashaka indi, kubitamo, ari kuroba aka avayo k'uyu mugore. சவால் விட்டு போனா இப்போ வந்து நிக்கிற. Nanone uragarutse. முடிவா என்னதையா சொல்ற? நீ என்ன கட்டிக்கவே மாட்டியா? Umva, nje kukumva bwa nyuma. Tuzakora ubukwe, ntituzabukora? Noneho ntabwo nzongera kwiruka, mbwira rimwe, ndakwiyamye, twarahagurukiwe. நீ மட்டும் இப்ப என்ன கட்டிக்கிறேன்னு சொல்லல, நான் இந்த அருவியில குதிச்சு செத்துருவேன். Nutemera kumbera umugore, ndajya kwiyahura hariya hepfo. Abona ni kure. குதிச்சுக்க. Cyane, genda wiyahure, tumuka. Aramufata, baramanukana, baramanukana. Bisanze hakuno ino. Nakubwiye, twarahagurukiwe bihambaye cyane, ni ukujya mubigendamo gake, nawe ubundi hegege. Kadamba. Gusa uko bari hano none mu mashyamba, hari abari kubatera imibare ngo baze babakoremo akazi. Ati bariya baginga batuye hejuru ya zawo batabizi, tujye kubakoramo akazi. Kubakoramo akazi nawe ubwo urabyumva. குதிச்ச. அப்புறம் நான் மட்டும் குதிச்சிருவேன்னு நினைச்சியா? Kuki wankuruye ugiye gusimbuka? Urumva nagenda njyenyine? அப்புறம் நம்ம ரெண்டு பேரும் தான். Nzabaho ku bwawe, ndetse nzanapfa ku bwawe, niyo mpamvu nagombaga kugusimbukana. No gusa nawe arebye noneho yitonze. கருவண்டு. Hehehe, ataraca ishene. Bisa nkaho nyuma y'igihe kinini rwose akazi kose agakora. Bimekuja kabisa, biriko biraza impande zombi. Turore, iracyari Kadamba. Bakora bagira bate? Hari ingagari zishaka kubakoramo akazi, niko gahunda imeze. Nk'uko ubu nanjye tayari ndi kubakoramo akazi. Ubu rega muricaye, murakanuye, muri kureba filime, ndi kubakoramo akazi, ayanyu nyakenyereyeho tu. Gusa ndabemera cyane. Bimeze bite? Kabagero mwese. ஆசையும் ஒரு சேர உன்னை Nanone ni DAD kazanye Digital Arts Distribution. மாறுதே பொழுதெல்லாம் மலையேற. ஒத்த பார்வையில் என்ன நீயும் என் படம் போட்டு காட்டுற. குத்து சாவியா உன்னை தூக்கியே எடு போறோம் மாட்டுற. ஏத்துற. ஒத்த பார்வையில் பார்வையில் படம் போட்டு காட்டுற, குத்து சாவியா சாவியா. வாழ்க்கை பூரா ஒன்ன சேர்ந்தா போதாது, வாழ்வே நீயா மாற கோட்டி ஜென்மம் தீராது. ஐயையோ, உன் பேச்சுல, ஆஹாயோ, என் கையில, ஏத்தாத என்ன நீயும் ஆசை பல்லாக்குல. ஹே, ஒத்த பார்வையில் என்ன ஏண்டி படம் போட்டு காட்டுற, கொத்து சாவியா நெஞ்ச தூக்கி போறோம் மாட்டுற, மொத்த ஆசையும் ஒரு சேர உன்னை கேக்குதே பொறையேற, புத்தி மாறுதே பொழுதெல்லாம் வெறியேற. Kadamba hakuno ino katururi Kadamba ni muri rya shyamba ye nuko bihamagarana mu ishyamba bihana sinyare he. எங்கேயா விட்டு போனீங்க? நீ எங்கடா போன? Mwana, kuki mwari mwanaye wari wagiye? விட்டு வீட்டுக்குள்ள இருந்திருப்பேன். Nari kuba nagumye mu rugo ndi kumwe n'umugore wanjye. விட்டீங்களா? Ariko mwari mwanaye mu ishyamba jyenyine, ikigoryi. கரடியை பார்த்தோன்னா கண்ணு முன்னு தெரியாம ஓடி வந்திருக்க போல. அரடிதான் பார்த்து பயம் Bisa nkaho ubonye idubu ukiruka ukitabara, sibyo? இருப்பேன். நீங்க குரல் கொடுத்து கெடுத்து விட்டீங்க. ஏய், உண்மைதாயா சொன்ன நம்பியா? Bari mu nzira bagenda hariya bitambitse. Wa mupolisi umusore ntabwo amwizera, ariko iki gipolisi. கையில என்னடா? Mufite iki? Asukana amwereka icyo bafite n'iki. Barapingana. Polisi n'ushinzwe amashyamba, umutekano wayo, barebe ko batangiza ibidukikije. Yasutse hasi ibyo yari afite, bishirira hasi kwa muginga ko mubeshya. அதை கீழே ஊத்துனேன். பின்ன? Kuki ubisutse hasi? மழையிலும் உசுர கையில புடிச்சு நாங்க தேன் எடுத்துட்டு வருவோம். நோகாம அதிகாரம் பண்ணி புடிங்கிட்டு போவீங்களே. இந்தா இப்ப இது. Buriya wari uje gusanga ubuki twitoraguriye ngo ubutwaka ubutware, niyo mpamvu mbumennye urushyi. பழங்குடி மக்களுக்கு நீங்க தொந்தரவு கொடுக்கறதாகவும் அவங்கள அடிச்சு துன்புறுத்துறதா Wa mupolisi we rero, birasa nkaho uri guhohotera bari abantu bo mu mashyamba. நிறைய complaint. Tugiye kubarega division yanyu rwose, cyane cyane weho. Bari abantu bo mu mashyamba urabahohotera cyane. Hari abavugizi baba abaturage bo mu mashyamba baje kubavugira, umwe ashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu. பிடிக்காதவ எவனோ மொட்டை petition போட்டிருக்கா, அதெல்லாம் தூக்கிட்டு வந்திருக்கீங்க, ஏன் Bisa sir? nkaho hari umuntu unyanga waje kundega amafuti ngo namuhohoteye muri iriya shyamba, niyo mpamvu muri kubifata biri sérieux. எதையாவது பிடிச்சு நோண்டிட்டே இருப்பீங்களா? நீங்க நோண்டுற மாதிரி ஏதாவது பண்ணிக்கிட்டே இருக்கீங்களே. அடிச்சதுக்கான எவிடன்ஸ் இருக்கா? ஐயா. Mu kanya harabaje. என் பையன் தெரியாம பேசிட்டேன், மன்னிச்சு. Umwana wanjye mubabarire, ibyo yavuze rwose yakubeshye afande. Kumba umwana amenye agiye umufungure. விட்டுருங்க ஐயா, ஐயா ஐயா, நீங்களா சொல்லுங்க சார், அவரை விடுங்க. Babwire rwose mumufungure we, mumufungure agende. இந்த ஐயாவோட பையன். Umusore menye bari bamufunze. அவர் என்ன பண்ணீங்க? Mwamukoreye iki? வந்தாகணும். Ndashaka umwana umusore mwafunze. Bano ni abashinzwe uburenganzira bw'abari abantu babibera mu mashyamba. Sir, ஏதாவது வில்லங்க மாடும்போது பாத்துக்கங்க. Afande, ushatse wabigendamo gake, ndaza kugukoraho. Bano bantu baje baharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bari abantu bera mu mashyamba. Umusore baramufunguye, yaziraga iki? Burafande yamubwiye ati ufite iki mu gicupa? Arangije arabimena, kuko umupolisi yasanga ari ubuki ari guhita butwara. என்ன சார் இது மாட்டை Ibi ni iki? வச்சிருக்கீங்க? Umusore mwamukubise nta mbabazi. Nta soni afande gukubita umusore? தேவைக்கு உங்களுக்கு என்ன ரைட்ஸ் இருக்கு? Nta burenganzira ufite bwatuma umukubita. Kuba wambaye uniform ya kaki ntabwo aribyo bituma wakubita umuntu. Reka tumufotore, tuzagushyira ahagaragara. அதுக்கு evidence கேட்டீங்கல்ல, இந்த. Washaka ibimenyetso, dufite ibimenyetso kuri guhohotera mufite. என்ன sir பண்ண சொல்றீங்க? Muragira ngo nkore iki? Ranger is always danger. Naje hakuno ni abashinzwe uburenganzira bw'abantu ba Human Right Watch. உங்களை மாதிரி மக்களுக்கு உதவி செய்யறதா எங்களோட வேலை. Akazi kacu ni ukurengera abantu nkamwe mwera mu mashyamba, உத்தரவும் இருக்கு. Kugira ngo tubarindire umutekano rwose, hatazajya hagira abahohotera bitwaje icyo bari cyo. எந்நேரமா இருந்தாலும் தாராளமா எங்களை Haba ku manywa, haba nijoro, mujye muduhamagara rwose tuze tubafashe. Ntabwo dushaka umuntu uhohotera abantu nkamwe. என்னடி கடமைதான் அப்படி போட்டு அடிச்சிருக்காங்க? Muzi uburyo Kadamba bamutimbaguye abapolisi? கட்டாம இருந்திருக்கணும், அப்ப தெரிஞ்சிருக்கும் என் Ni uko babanje bakamuzirika. Ubundi Kadamba ntabwo bamushobora. Abakobwa bavuye gutashya. கடமுடுக்கு தான் ஆகாதுல்ல. உன்னை கடமுடுக்கு கட்டி வைக்க உங்க அண்ணன் இப்படி சம்மதிப்பான்? என் அண்ணன் சம்மதம் தேவை. Gushyingiranwa nawe ni Kadamba wenyine uzamuha uburenganzira. Nawe kugera hano babonye inzovu disi iri hasi iri gutaka, kandi bano baturage bakunda inzovu. Zino nyamaswa bazifata nk'aho ari abantu babo, ni abavandimwe. Basanze inzovu bayikomerekeje bihambaye, imeze nabi. Inzovu imeze nabi, yakomeretse. Bagiye gutabaza, Kadamba avayo. Inzovu imeze nabi, bazanye n'abaganga bavura inyamaswa, kubita ibishinge barayiganga. Bano baturage bakunda zino nyamaswa. Bayikubise igishinge, bazana imiti, boza igisebe neza, baracyomora. Basangwa butaka barareba, kumbe dore ikintu yari yakandagiye. Bari kumwe n'aba bantu barengera uburenganzira bwabo bw'abantu bera mu mashyamba. Dore uruntu bari bayiteze, bafite uruntu bayitega ikarukandagira ikamanuka ikikubita hasi, maze bakaza bakayikoramo akazi. Rero sasa inzovu barayifuye neza, barayipfuka. Oh. Zivuye. Due to bottle pieces inside the elephant's leg. Iyi nzovu bisa nkaho yarekandagira uruce rw'icupa, ariko bimeze neza. One hourக்குள்ள Nta kibazo kindi muri buze kugira. அதுவே எழுந்திருச்சு போயிடும். Thank you. Urakoze cyane. நல்ல சமயத்தில் நீங்க தகவல் கொடுத்தீங்க. Rwose muduhamagariye mu gihe. கை உள்ள புத்து வச்சிருக்கு. Iyi nzovu iyo ririya cupa riyitindamo yari kuza guhura n'ibindi bibazo bikomeye cyane. ஐயா. Mu minsi 2 iyi nzovu yari kuza gupfa. Ni ukuri mwakoze kudutabara. Niba abantu baje no gufunguza umusore, bisa nkaho babitayeho neza cyane. கைலா ஜீவனுக்கு உசுர் கொடுத்துருக்கீங்க. Nimwe bantu ba mbere mubashe kuza no muje gutabara inyamaswa, abandi baza baje kuzikoramo akazi bazitware. என்ன நீங்க? Nta mpamvu yo kudushimira, akazi kacu. Kumbe dore boss ari hano. Muvandi, benshi araguhamagaye, ba bandi barinda amashyamba. Hello. நீங்க சொன்ன Boss. Forest ஆட்களை உள்ள அனுப்பியாச்சு. Baba volontaire twabohereje nk'uko mwari mwabisabye, bakazi turi kugakora. Kumbe bari abantu boherejwe nabo ni ba ruburika. கீழே இருக்கிறதுக்கான வேலையை பார்க்க சொல்றேன். Reka noneho dutangire twibande ku kintu cyo kuba twabakura muri ariya mashyamba. Amazon காட்டிலிருந்து வரவழைக்கப்பட்ட அரிய வகை தேனீக்களால் உருவாக்கப்பட்டதுதான். Ati ubu n'ubuki rwose buturuka amashyamba ya Amazoni bw'inzuki zaho. உங்க வீட்டு முன்னாடி Icyo mugomba gukora ni ugushaka utubogisi duto mukadushyiraho inzuki ya kijyambere. None si ibyo ni ibiki? காட்டுல போய் தேன் எடுத்துட்டு வரதானே வழக்கம். அதை விட்டுப்புட்டு என்னமோ புதுசா பொட்டியில அடைச்சு வச்சுக்கிட்டு. Twebwe ubundi icyo dukora ni ukuzana ubuki akaribwo dushyira mu mabogisi. None inzuki zacu muragira ngo abe arizo tuzajya duziterera ubuki mu ntuza mu tubogisi? செஞ்சிடக்கூடாது. தா பேஜேக்கா புருஷன் அன்னைக்கு தேன் எடுக்கிறேன்னு மரத்துல ஏறி கீழே விழுந்து செத்து போனாரு. நம்மளால என்ன பண்ண Ati ariko ibyo nabyo byaba ari byiza, kuko hari igihe twurira nk'igiti tugiye kuzana ubuki, umugabo wari wuriye akavunika akamanuka, yurira nk'igiti akamanuka akagwa, bikaba ikibazo. Ariko byibura ubuki bwabo babushyize hafi bukerera muri, hari ukuntu bagenda bashyira imitiba hafi aho ngaho, அவங்க ibyo bishobora kubafasha. ஐயா. நீங்க என்ன சொல்றீங்களோ சொல்லுங்க, செஞ்சுருவோம். அதான். Turaza kujya aho mushaka, dukora icyo mushaka. Wa mugabo rwose wavutse uri umuyobozi. Bidatinze bazanye bwa buso, imitiba hafi aho. Inzuki bajyaga bajya kurira ibiti zitangira kujya zizana ubuki hafi aho, batiriwe bajya kurira ibiti ngo bajye munsi y'urutare nka bimwe mwabonye. பூ கட்டியிருக்க. Mpano usika inzuki mani zirimo koko mwana zazanye ubuki. கொட்டும்டா கொட்டும். ஏன்டா? Mani ukeka hano hantu hari buze kuvamo ubuki? அப்புறமா திங்கிற கிழங்கு மத்ததெல்லாம் எடுக்க போக மாட்டோம். அவங்க சொன்னாங்களா? Turori. கேனப்பாயில. நேத்து அந்த பேச்சு பேசினா அவங்க ஆத்தா தான் முதல்ல. Bidatinze batangiye no kujya babazanira imiceri. Kumbi iyo yose ni gahunda ya wa mukire, aragira ngo abareshyareshye, abereke uburyo ubuzima buryoshye, azabimure hano. Batangiye kubazanira udufuka tw'imiceri, utwa kawunga, utw'ibishyimbo, bakanatwifotorezaho nka ba bantu ujya mbona ngo basuye imiryango itishoboye n'udufuka nka tubiri tw'umuceri cyangwa kamwe n'akabido k'amavuta, bagahamagara itangazamakuru ngo bafashije abantu. Ubundi ni ngombwa mu itangazamakuru turiya dukorwa n'uturenze tudukora buri munsi, ariko usanga rwose twe ntabwo tujya duhamagara abanyamakuru rwose. Kariya ni agakorwa tuba tuzahemberwa mu ijuru, ariko mwe uramanukana utuntu tw'inica n'ikize ugahuruza imbaga ngo babibone. Mwa bagabo mwe, ubundi iyo utanze akandi kaboko ntikaba kagomba kubimenya, niko Bible ivuga na Korowani. Ntabwo uba ugomba gufasha umuntu ngo bitangaze. Icyo gihe ngo ingororano yawe uba uyibonye yo ku isi iyo utanze abantu bakabimenya. Nabonye hano uherutse kubakira umuturage akazu kari aho, arangije ahamagara itangazamakuru. Ubwo nawe ingororano yawe uba uyibonye yo mu isi, mu ijuru nta yindi bazaguha ngo wubakiye umuntu. Kandi uwo muntu ushana nabonye ari wa muntu ngo uzi ibintu by'Imana cyane, ngo aranayiririmbira, wo muri Kenya, arubakira umuntu agahamagara itangazamakuru, abizi ko akaboko kamwe iyo gatanze akandi katagomba kubimenya. Nyine ubwo ingororano yawe yo ku isi wari washakaga urayibonye, warakoze, twarakubonye, twaragushimiye. Barabapakiye babamanura kuri wa musozi kubera kubatega twa tuntu tw'udufuka tw'umuceri tw'amafuti, dore ngo barakura mu ishyamba ryabo. Wibuke barashaka kubakuramo akazi, iriya shyamba ryuzuye zahabu. Katurore bimeze biti, ishyamba ririmo zahabu, bashaka kubakuramo akazi. Babamanuye hepfo babashingira akantu kameze உள்ள வாங்க. Karibu rwose, twabubakiye ikigo kizajya gifasha abantu nk'amwe, ubwoko bwibera mu mashyamba bw'abasangwabutaka hariya ruguru mu misozi. Nta mpamvu yo kujya. Ubuki bwabo batangiye kubukora bwa gihinde, ubuki bwa gihinde bagashyira mu macupa bakabona icyo kurya. Katorore. Batangira no kujya bareba filime zanjye, ubwana bwo batangira kubushimisha. Kugira buriya ushaka gufatisha neza ababyeyi uhera ku bana. Abana batangira kwanga gusubira mu misozi, bakavuga ati: "Twe turigumira hano hepfo hari n'umuriro, niwo hari filime." Kumbe kugira ngo hano hantu bahigarurire. Yarayibonye arumirwa, ibintu bimeze neza. இப்ப நாம எங்க போலாம்? Twerekere we ndi kubumva mwabaginga mwe. Icya kigori gifite abana b'imi. வீட்டுக்கெல்லாம் போக வேணாமா இங்கே. Papa, ntituzasubire mu misozi, tuzigumire hano hari n'ibikinisho. Kumbe baragira ngo bagume hano mu kabande, imisozi yabo bayicukure. தனியாக கூட்டு போற வாடா சொல்றேன். Mwana ujyanye he? Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Harabasha kuganira ni babiri. ஏய் என்னடா அது? Ibi ni iki? சீம சரக்குடா உடம்பு. Iyi ni inzoga y'abanyamahanga mwana. தாரதே நம்ம. Nayikuye hariya hepfo mu bo twari turi gukora. Ni inzoga ituruka hanze, bo binyweraga urwagwa ya myenge, baguye ku kayoga karenze. ஏய் உட்றா கொஞ்சம். Mpereza mwana nanjye nsumeyo kuri nguvu numve. Amuha kuri nguvu. Nguvu ni inzoga njya mbona na Musa, njye ntayo nzi. Savimbi. Build up பண்றணும், பீலா வரணும், அது முக்கியம் இல்ல. நம்ம எது Bakomeje kureba filime barumirwa. Yesu Kristu we! Kumbe Rocky agafata marya biberaga mu misozi batazi ko Rocky inkora akazi. Abagore dore ngo barafatwa amateka na twa tuntu tw'ubwenge nyine. Nta gusubira mu misozi tu. Batangira kujya bafata bwa buki bwabo bakabusa nk'aho bagiye kubugurisha, ariko akazi kari ruguru. Batangiye kujya bapakira amakarito gusa, barashaka kubakoramo akazi. No batangira kurira ku maparato. Mbere bariraga harya babyita ku rujyo, batangira kurira ku maparato, barya za dendo. Kumbe bari kubashukashuka kugira ngo bave mu misozi. Imisozi batuyemo munsi y'ubutaka harimo za zahabu, harimo za miri. Yesu Kristu we! Birasa nk'aho ihene twabagaburiye ikoze akazi. பெரிய ஆடு பாக்குது பாரு. Reba uriya musaza rwose ari kudushimira, twamuhaye ihene. Ariko uzi umuntu uguye ihene akagutwara zahabu? கிடந்தவங்கள கீழே இறக்கியாச்சுன்னா. Sha, birasa nkaho ba bantu biberaga mu misozi ubu twabamanuye hasi mu kibaya. இங்கேயே இருக்கிறதுக்கு ஆசைப்படணும். Mubakorera ibishoboka bakomeze kwifuza kuguma hepfo. விஷயம். Rero reka mbasangize amakuru meza mwa bantu mwe. Dore amakuru meza bagiye kubasangiza, ndagira ngo wumve. இதே மாதிரி கல் சுவரு concrete. Izi ni inzu zikomeye za fer à béton, insenge zikomeye cyane. Mwese turabaha inzu. Barumirwa. கார வீடு கட்டி தராங்கடா. Bagiye kutwubakira inzu we zifite n'urusenge. Izo nyakatsi turaziciye. நீங்க சந்தோஷமா Ndetse mu mudugudu tugiye kubakira hazaba harimo amashuri, amavuriro, namwe mwige. ஒரு வீட்டோட மதிப்பும் 3 Imwe mu nzu ziri hano, imwe izajya iba ihagaze miliyoni nk'eshatu cyangwa 300,000 hafi aho. தரவனா. Oya, none se tuzabishyura ya izi nzu turazibahera ubuntu rwose. வீட்ல Hazaba harimo na televiziyo, harimo agakora umutobe, harimo gaze mutekeraho, harimo panneau solaire. Ntabwo bavuga panneau solaire, mu mbabarire, nari mvuze cya Gifaransa nk'icya giti, ni panneau solaire. கீழே. Oya, ariko izi nzu tuzazubaka mu kabande, ntabwo tuzazubaka ku musozi. Abaturage bararakara, bari bazi ko izo nzu byibura bagiye kuzubakira hano iwabo mu ishyamba. Ni gute batujyana mu kibaya? I told you he's a born leader. Twarababwiye uriya mugabo. என்னையா பேசுறீங்க? Umva, kujya gutura mu kabande ntabwo bishoboka. வேற இடத்துல இடம் பாக்குறீங்களே. Ni nko gutema igiti ukajya kugitera ahandi hantu. நம்பணும் ஐயா. Twari twabafashe nk'abantu benda kumera nk'imana kuri twe. Ni gute mwadutenguha mukadukura mu ishyamba ryacu ngo mutujyanye iri epfo guturayo? Niyo mwatwubakira keyisiti iri epfo, buri muntu, ntabwo twajyayo, ntabwo twava mu ishyamba. வசதின்றது வாழ்க்கை தரத்துல இல்ல. Urumva, kugira ngo umuntu abe yatekanye ntabwo ari aho atuye, ahubwo ni uburyo abayeho. கேட்டுறோம் நினைச்சியா? இங்க பாருங்க. Ibyo mwavuze twarabyumvishe, ariko abana banyu baziga nimujya gutura mu kabande babeho neza mukava muri ubu buzima. Uravuga iki ngo ubufasha? பிச்சைக்காரனாலே விட்டுதான் உங்க Kudukurana abakurambere bacu batuye சாப்பிட்டோங்கிற ஒரே காரணத்துக்காக. kubera ko mwaduhaye ibiryo, niyo mpamvu ahubwo tubabariye ntitubice. Iyo muba mutatugaburiye twari no kubica. N'undi munsi nimugaruka hano mutubwira ngo twimuke, tuzabica, mutware ibintu byanyu. Umukire amakuru yamugeze: "Bose, uzi ko batubwiye ngo nidusubire bazatwica?" Gigigigijya bariya basangwa bite byabo ni ukubabwira ati: "Twe turashaka kukubakira amazu, ariko ujya gutura mu kabande bakakwangira. Turekere nyakatsi yacu, ariko duture muri iri shyamba." Actually sir, those people Bariya abagabo baragoye. What happened? Twagerageje ibishoboka. இருமா ம். என்ன ஆசை காட்டினாலும் அவங்க மயங்க மாட்டேங்கிறாங்க. அவங்கள ஈஸியா இருக்கு. Umva, ibyo wabakorera byose, ibyo wabumvisha byose, utabibakoreye aho batuye ntabwo bakwemera kuhimuka. Ntabwo bishoboka ko wabakura ku musozi wabo, biragoye. Bose. காப்பகம்னு அறிவிச்சா? அப்போ இறங்கிதான் சார் ஆகும். Reka noneho tugende dutangaze ko tugiye kuza gukomeza gusigasira ziriya nyamaswa, tuzifata ziriya za tiger. பிரச்சனை ஆயிடும். Ariko leta nibimenya tuzajya mu bibazo ko twatanze itangazo leta itarizi. தெரியாம நான் பாத்துக்கிறேன். Leta ntabwo izigera irimenya ko twabikoze, we bindekera ibindi. Abaturage bari hano. என்னடா? Ni iki? மீன் பிடிக்கோனே கடமை கொடுத்து. Kadamba yarampaye amafi ngo nkuzanire ya mafi ukunda. Musaza we arabyumva, Kadamba akoherereza amafati. Musaza wapinga Kadamba akoherereza amafati, ni gift. என்கிட்ட வச்சுக்காத கடமை. Windakarira, ariko wagiye ukarakarira uwohereje amafi. மூஞ்சில மூத்திரம் வச்சிட்டு போறான். Kuki undenganya nk'aho ubyohereje utamuzi? Mushaka kumbonera ngo nuko ndi uruzingo. Ni akana niko kavuze, kangana nka Raki Poromoto. Je yarivayo imbere ya Kadamba. தங்கச்சிக்கு எதுக்குடா மீன் கொடுத்து? Mushiki wanjye kuki uri kumuha amafi? Abasore barahura muri karitsiye, hey! கட்டிக்க போறவங்களுக்கு தானே கொடுத்து விட்டேன். Nari muhaye amafi kuko nshaka ko tuzakora ubukwe. Wamugirwe nta gutimbura, batangira guserera. None uzamugumane muzashakane. Baza gutabara hano, bari gupfa ibintu, bari gupfa ibiryo. We hey, hey. Guserera, wohereza amafuti kwa sister. Barapingana bakiri aho bari kurwana ibintu bidasobanutse. Hari yaje mu giturage cyabo katurore, baracyashaka kubimura, ariko abasangwa butaka bigize akari akajye, banze kuva ku musozi bavayo. Hasi ibindi bikomerezwa byinshi, ni akagambane barimo kugira ngo mve amagambo. எல்லாரும் இருக்காங்களா? Bose bari hano abaturage, noneho tubahe itangazo, yego. இந்த பாருங்கப்பா, உங்களுக்கு கிழக்கே இருக்கும் புலிவராயன் மலை Guhera ku musozi wa Purivarayani no kugera muri Katatugani mu burengerazuba, no mu ishyamba rya Nitimurucani no mu majyepfo ya Nakinduru, அதாவது புலிகள் காப்பகம். Leta yatangaje ko twemerewe kuba twaza kuhahiga za tiger, tukagenda tuzifata, zirahari nyinshi. இங்க பிரச்சனையா இருக்கிறதால Kandi namwe urabona muri abantu mwari mutuye inaha, turagira ngo mwimuke kugira ngo turebe ko zino tiger tuzihakura, tiger zitazabica, leta ikavuga ngo abaturage bayo bapfuye, hano hari tiger, muhunge. Ubu leta nyine ntabwo yakwemera kujya gutura mu Kagera gute se? Ujya gutura ahantu mu nyamaswa zikwishe, umuturage w'igihugu yaba apfuye. Sasa bano baje bahimba, leta iravuze ngo hano hantu muhave. Umva, ntabwo tuzigera tuhava. யாரு காலி பண்ணு? Ubundi muri bande mudusaba kuva hano? பசி பட்டினி எல்லாத்துலயும் எங்களை கட்டி காத்த எங்க மூதா Turi mu ni gute mushaka kuturinda izuba, mukaturinda imvura? Ubu butaka ni nk'inda ya ba mama wacu. Kugerageza kudukura muri iri shyamba ni nko kudukura mu nda ya mama wacu igihe kitaragera. Ntabwo twahava keretse mutwishe. இங்கதான் இருந்தான். Abakurambere bacu batuye hano, ba papa wacu batuye hano, nanjye ntuye hano, abazankomokaho nabo bazatura hano. Noneho mukora icyo mushaka turebe. Bose amakuru amugeraho, agegegeye mu baginga barashaka kumfata ku nda, batuye hejuru ya zahabu. Bose arashaka kuzikuramo, ariko abaginga banze kwimuka. இத சொல்லியும் அவங்க இறங்கலன்னா இவங்க யாருக்கும் பயப்படுற மாதிரி தெரியல. Bari abagabo nta bwoba bagira. Abantu tubwira ngo leta igiye kubahakura ntibabyumve. சொன்னா கேட்டீங்களா சார்? என்ன, நான் எதுவும் பேசாம அமைதியா Ubushize nakubwiye ngo dukoreshe imbaraga, ariko ntiwa ஆளுங்க எல்லாரையும் mwohereze amajeya yanjye muri iryo shyamba, form weapons எல்லாம் bambike inifomu ya polisi, ubahe n'intwaro. Noneho akagambane yavuze ibindi ntari kumva. Aravuze ati nimba banze ku neza, twarabubakiye baranga, none reka dukoreshe imbaraga. Ingagari nk'iyo kugira ngo uyifate ku nda yanakwica. Baze babatimbure, babirukane ku nabi. Nimba ineza yanze, banze imishyikirano. Ubundi ni uburyo bubiri buba kuri iyi si: umuntu iyo yanze ku neza, inabi iraza. Niyo mpamvu buriya na polisi igira gutya ikababwira ati convocation ya mbere ngiyi mwakwizanye, iya kabiri ugapinga, iya gatatu ugapinga, ni ukuri iya gatatu tuza kugufata. Aba nabo barabiyamye, barabubakira, bagira bate, baranga. Ako kanya bakiraho bari gusenga mu gitondo, babatatse n'igiti. Twarabiyamye muranga igiti. Barahuragura, babajyamo, barabararana, barara bambaye inifomu ya polisi baboherereje, baratsibura zangegera ziba zahaza urumogi. Wowe zigura urumogi, ukazambika inifomu, ukazibwira ati ngaho mugende mutimbure abantu. Zabirashemo ziza mu baturage niyo nka ziratsibura. Mwimuke. Umusore wo mu gace niho bajyamo abapolisi, aratimbura. Babagiyemo barakubita abagore birwanaho, bararahiye ataho kugira ngo tuve hano tuzanahapfira. Batuye hejuru ya zahabu, nanjye namenye ko utuye hejuru ya zahabu nagukora amakazi. Dore ngo barakubita n'impinja, barapfura abagore imisatsi, nta mikino bafite. Tuve hejuru ya zahabu, ariya ni amabuye y'agaciro, ariya ni amabuye y'agaciro mu nsheri igiti, amabuye y'agaciro. Mutuye hejuru y'amabuye y'agaciro, muyaveho mwe ntabwo muzi agaciro kayo. Wenda ushobora kuba uri kureba iyi filime utazi agaciro k'ibuye, kuko nta nubwo menya uraribona. Ni bake muri kureba iyi filime mwabonye ibuye ry'agaciro, ariko dushobora guhura uzanyitegereze mu ijosi. Chaînette ni zahabu, impeta ni diyama, ariya niyo bita amabuye y'agaciro. Mukiri ayo mabuye y'agaciro niyo ari kubakuraho. Tuve ku mabuye y'agaciro bajya ku bantu, barakubita umusore akure igiti aravuna. Shaka amabuye y'agaciro. Aba ni ukuhatura bavuga ngo nuko aribo ba sogokuru batuye, nta nubwo bazi ko batuye hejuru y'amabuye y'agaciro. Bo bari aho ni injiji ziri aho, ntizumva ko zitava mu ishyamba gusa tu by'ubuhezanguni gusa, nta kindi bibyangiye. Bagiye baratsibura, baratsibura akabubuzo, baratimbuye. Kadamba, umusore we yitiriwe iri shyamba, iri shyamba ryitwa Kadamba, nawe yitwa Kadamba. Ajya ku baginga arakubita. Katorori. Ibirara biri aho gusa. Katorori. Dore n'ubwana buto ntabwo burebera izuba. Mwandekeye mama mwamuvuyewo pfusha wa cyane cyane kijyaho kiramuruma uru ruzingo. Icyana gito, abagabo nta mitima bafite, baje bahaza urumogi. Bano barara nk'abiyo utabahagishije urumogi ntabwo bakora akazi neza bashinzwe. Ajugunya uruzingo, ibigabo nta mitima. Caho hano hari amabuye y'agaciro turi gushaka. Dore ukuntu ukinaga umwana muto. Kubera amabuye y'agaciro bashaka. Nakubwiye ikikwereka ko abantu ari babi, mu mvugo yabo buri kanya bavuga ngo ibuye ry'agaciro, ibuye ry'agaciro. Ibyo rero bituma umuntu wese ahari yumva ko ibuye ry'agaciro rirenze umuntu, kuko nta na rimwe uzumva umuntu avuga ngo umuntu w'agaciro, umuntu w'agaciro, ahubwo ibuye niryo ry'agaciro. Rero wowe utarabimenya neza impamvu, dore ibuye iki, impamvu bahora baryita ibuye ry'agaciro, bano babwiye atera ibuye ry'agaciro. Rero kuza gukuramo umuntu biba byoroshye, kuko umuntu we ntabwo bamuziho agaciro. Iryo zina ntabwo mujya muryongeraho ngo ni umuntu w'agaciro. Bakandagiye abagore barabatimbura, turore byose barabikora, barashaka amabuye y'agaciro. Agaruke mu ishyamba, ibyo twari twarigize banze ku neza, dore ngo barahava nabi na bwa bururi bwabo bwa nyakatsi, dore ngo barabutwika no hasi barabakubise. Dore umujinya. Hey! Faya n'umujinya katorori terura mugenzi we byibura mucikane. Karabona bari hano n'imirambo bari kuyikubita, bo baje bahaze ngufu tarajya kure ku mutwe, tarajya kure mu gihorihori, tarajya mbari katorore. Barabatwikiye kaga cyaro kabo, baragashumitse bagashyira hasi. Abarokotse nako bamwe bipfushapfusha n'imirambo baje kuyishyingura ngo leta itazabimenya, baje kubashyingura ngo leta itazabimenya. Mani mubashyingure dushake ibuye ry'agaciro. Buriya niba mushaka kugira ngo mwiyongerere agaciro, mujye mwita umuntu w'agaciro, wa muntu w'agaciro, wa muntu w'agaciro. Naho ubundi gukomeza muvuga ngo ibuye ry'agaciro, ibuye ry'agaciro, nacyo ni ikibazo. Dore ngo barabataba. Niyo mpamvu buriya njyewe nanjye guhera uyu munsi kuri Rocky mwongereho ako kantu we. Naho ubundi dore ngo barabashyingura ari bazima, dore ngo barabashyingura ari bazima kubera ibuye ry'agaciro. Ibuye we ntago urizi, niyo mpamvu utajya uritekereza cyane, nuko uzi ko nyine waba wipashe muremure ntaho wapfa kuribona. Ariko nkatwe duhorana nayo se mu ijosi, nibyo tuba twambaye ku ntoki, usanga ari ibintu tuzi. Dore ngo barabarenzaho itaka. No. Babarengejeho itaka bashyingura ari bazima, ubundi ejo baze bacukure zahabu zabo n'utundi tubuye. Rega amabuye buriya ni menshi. Dore umukire ngo aramanura amakamyo, umukire akimara kubakubita bagakwirwa imishwaro, dore ngo aramanura amakamyo aje gupakira iki? Amabuye y'agaciro. Tugaruke mu mujyi bidatinze, umukire baraserebura mu mujyi. Ah, uriya ni wa mukire w'ina, ntumenye aho amafaranga yayakuye. Ladies and gentlemen, Bagore namwe bagabo, rwose mwicare, mwicare. Baramukomeye. Uriya mukire afite ubwenge, kumbe afite ubugome. Ubonye ukuntu yiteje imbere, ni ubugome kumbe. ஒரு பெரிய project start பண்ணிருக்கோம்னா Uyu munsi iyo tuba twatangiye projet nziza, impamvu yanyu muri hano, turagira ngo tubashimire ubufatanye twagiranye, I should also be thankful. tunabashimira ibitekerezo byanyu byatugiriye akamaro. Rwose turi mu kazi, turi mu kazi. Mbe ni ubuhemu bagize. இந்த கம்பெனி டெவலப் ஆக டெவலப் ஆக Uko kampani ikomeza itera imbere, namwe muzajya mukomeza muterana imbere nayo. Mureke rero tunywemo. Baje guserebura ibikorwa by'indashyikirwa, batanga ibitambo by'uko bari amahoro, kumva uko bari aho mu ishyamba, mu ishyamba, muri rya shyamba rya Kadamba hari inyamaswa ziriyo. Izi nyamaswa sasa bazita, ndebe, izi nyamaswa bazita imikara, sibyora aje rwa busimba bita imikara n'utuvumburamashyiga n'udusatura tuvanze, dutangira gucukura. Utu dutsimba dukunda gucukura, dukora muri iryo joro, ducukura hamwe bashyinguye abantu. Ko twagacukuye, hari uwakubise kamwe gaparika muri muvezero, utundi turareba bigenze ute. Tuvuye kumbe mubo bashyinguye, Kadamba ntabwo yapfuye, cyari muzima, arokotse abantu. Dore ngo arisanga hagati y'udusimba. Utu dusimba dukunda inyama kubi, utu dusimba ahaha. Birutwa na hariya avuye mu itaka, iyo yigumira mu itaka akipfira. Dore udusimba tumuzengurutse ni twinshi, dukunda inyama kubi, kandi inyama y'umuntu buriya iba inameze fresh. Sinzi ukuntu mujya muyibona. Turamuzenguruka. Hey! Aratubara, yarokotse. Hey! Ugiramo ubwoba, afata ikintu hano mbere kava, yafata igiti rimwe, kabiri, tundi turareba tugiramo kamwe, arazibukiye, arakwepa, amushyira hasi. Udusimba dufite ibibaraga mu nceri kandi kavayo bwinshi. Arakareba, ntambwe irya sima wambwa we mvaho, ntambwe irya karoti, nta kaboyi irya karoti mvaho, depoza hakurya mvaho, tundi tuvayo. Ah. Kano kava yaragakurura, arakazunguza mufezare naga, kandi kubitisha, kandi kubitisha akagenzi ke n'akandi depozano. Ntambwe irya sima ubundi bukwirwa imishwaro, ntambwe irya sima ntaho byabaye, nta naho byavugwa. Gusa yarababaye, babasenyeye. Dore abari bafite utuvumo babagamo, dore ngo baratangira kujya gutura mu mashyamba ahari imbeho, ntacyo kurya, babatwikiye amazu. Nakubwiye umukire ntago wamufata kunda, arabona utuye hejuru y'ubutunzi, ntuzi icyo bumaze. Mbega ni nko kubona yaguhaye umugati uri kuwuki, umwana bari gukinisha umugati yanze kuwurya, abantu inzara iri kubica. Dore ubwana imbere iratangira kubwica. Mwana wa turazira iki koko? Ntabwo bazi ko bazira ibuye ry'agaciro. Kigirwamana kaze parici, kuki watumye ibi biba? Nakubwiye ntukajya uvuga ngo bari abantu ninjiji basenga ibigirwamana, nkaho weha ibyo usenga babikubajije wabyerekana neza uzi aho biri. Uko ubyizera nyine utarabibona nabo niko babizeye biriya bigirwamana. Jya ubareka n'uburenganzira bwabo, nawe umenye ibyawe bamenye ibyabo. Umusore yaje yiruka mu gitondo, dore hamwe bari batuye batangiye kuhakora iki, barahasiza neza, bagiye kuhakoramo akazi. Tekinoloji yaraje, nta muntu ukiza mu ishyamba aje gucukura amabuye y'agaciro baza acukura ngo arebe ko azayagwa. Hoya, dufite ibikoresho biza bikanyura hejuru y'ahantu hari amabuye y'agaciro, tugapima tukamenya ko ahantu hari amabuye y'agaciro, tukaza ducukura aho tuzi, ntabwo tugenda dushakisha. Mba ndi kubibira ibanga ry'akandi kazi nkora iyo navuye muri aka. Ko simuzabivuge. Sore kugera hano yasanze hamwe bahasijije, ntiwamenya ko igeze hanatura abantu, bahageze nk'ikibuga cya football. Gegegegege badufashe kunda. Umusore yaraje arareba arumirwa, baje kubakoramo akazi, barashaka ibiri munsi y'ubutaka, amafaranga angana na za miliyari na za tiriyari, yavuze ngo ni 1 trillion. Dore ngo barahaturitsa, nta mwanya wo gucukura bafite, ubutaka barabuturitsa bikageramo hasi, noneho hakaza bya imashini nabwo bigenda bizamura ubutaka n'intosho yaraje iramugwira. Gegegega bano baturage bakundaga ubu butaka, bano basangwa butaka babufata nk'aho ari igice cy'ubuzima bwabo. Dore ngo arabona ubutaka abakurambere batuyeho bari kubusenya. Gegegega mbega arumva ari mwabo bari kumujumbagura ibyuma ku mutima, ndica umuntu. Umusore yararebye acika intege, babakozemo akazi. We naza si buriya butaka barabushaka iki? Si ukwangiza gusa, kumbe hasi harimo zahabu. Bano ni injiji ntabwo babizi. Dore bene wabo bari mu mashyamba bameze nabi. Kadamba yanaburanye na bene wabo, nta nubwo bazi n'ahantu ari. Twana turarwara. Ati igihe tutakekaga cyaje gishyingura ibyiza byacu, gushyingura mu butaka hasi byiteka. Niko karirimbo. Dore ukuntu umukire ari kubakoramo akazi, mupakire sha mugira vuba. Sasa rero buriya igihe nubona isi igutije igihe uzagisahure, jya ukubita ubangura nk'uwiba nyine, kuko igihe ntabwo ugihorana. Sasa iyo nguyu nawe umukire akibona bari abantu bavuye hariya, yazanye amakamyo icyarimwe apakirira rimwe nyine, arabizi ko ritari ibintu bizahoraho, ni ukugira vuba yihuse cyane. தெம்பாக வாழ்ந்த எங்க தலைமுறை. Abandi baturage bari mu ishyamba. Kadamba ari ku ruhande rwe, ari wenyine, yaburanye na bene wabo, ari mu ishyamba yuko bari banamushyinguye. முடிவுல போனோமே. Ati twaratsinzwe, ariko kwakira kino gihombo byatunaniye. Dore umukire na nijoro arapakira, nta mwanya afite wo guta. Mugire vuba, mugire vuba, mukuremo hashoboka n'abandi batarahabona sha. Rega ubwenge bwari bwiza, uko yahavumbuye n'undi yahavumbura. Agomba gukubita bangura agahita akuramo agacaho. Bazaza nyuma bazasanga ye ayakenyereyeho. Katorore. கீழே தள்ளும் சதிகார கூட்டம் எங்க போனந்து. Ati ikibi cyaratugambaniye kugira ngo kiturimbure gihereye mu mizi, cyice ibyacu ndetse n'ab'iwacu byose kirimburane. Katorore. Kadamba aracyari mu ishyamba, umukire bakozemo akazi kose. வெள்ளாம காடு காஞ்சா ஒரு போதந்தம். Ati iyo ishyamba buriya ryumye, nta mvura iri kugwa, abahinzi bonyine nibo babihomberamo. தீஞ்சா உயிரெல்லாமே. Torore. Ati si ishyamba ryacu, mu gihe ibimera, indabyo byose byumagaye, byarangiye, bizaherera he? Ishyamba ryabo bararikunda cyane. மல்லாந்து போற நீதி. Dore muzehe, dore wa mukobwa ka bari babayeho neza mu munezero, mukire atarababonamo akazi. We mu gihe wumva ubayeho uri aho ngaho, wumva nta kibazo ufite, hari undi muntu biba biri kubangamira. Aba nabo bari babayeho nta kibazo, ariko hari umukire biri kubangamira kubona batuye hejuru y'amabuye y'agaciro batabibona. Nawe rero hari igihe uri kwikorera akazi ushinzwe, wumva nta ribi, hari undi muntu uri kujiginywa sha, ni ukuri. போயிடுச்சே. Ushobora gusanga hari n'ikiri kuba ati "Sha, Rambo bararwara, wa musaza akaza kubavura ameze nabi." Ab'isi ntago ari abantu, barabona nubwo bazi icyo bari kuzira. ஆவியான நாங்க அடிபட்டோமே நாடே பார்க்க கொத்தோட. Ati turi abasangwa butaka b'inaha bibera mu mashyamba, ariko turi guhemukirwa kugira ngo igihugu cyose kibibone. நால ஆண்ட கூட்டம் முகமில்லாம மூலியானோ. Ati twahoze turi ubwoko bwibera mu mashyamba rwose bufite indangagaciro, ariko ubu dusa nkaho nta sura dusigaranye, twateshejwe ikuzo mu yandi magambo. ஆனோமே. Ati ni ngombwa ngo umwe muri twebwe wese ahinduke nk'igisamagwe. வாழ்ந்தோமே ஏமாந்துதாமா. Twari tubayeho nta bwoba tugira, ariko dore dupfuye mu gihe ikibi kitwinjiriye bira mupangu. அடியோட ஊர. Ni akaririmbo. Uyu we ari wenyine, yatanye na bagenzi be. சாணேர கீழே தள்ளும் சதிகார கூட்டம் என். Gusa uwagukozemo akazi aba yagukozemo akazi. Ari aho inyuma ye hari icyo yumvishe, abona akaboko k'umuntu uri kurohama. Hari ibintu biba biri mu ishyamba bimeze nk'isayo, ushobora kugenda ugakandagiramo, ukagenda umanuka urohama. Uyu nawe ageze hano akandagiyemo ashobora kurohama. Ni ibintu bimeze nk'ibyondo, ushobora kurohama. Umusore avuye areba uwo muntu urohamye ninde, arebe ko yamutabara ninde. Hari ukuntu uri gutembera mu ishyamba bira mupangu wigendera, ukaba wakandagira hari ikintu cy'ikidendezi kiba kimeze nk'ibisayo. Umusore agufatira umugozi awunaga mu giti katorori, arebe ko yatabara umuntu abonye urohamye. Umuntu urohamye amanuka gahoro gahoro mu bintu nka biriya bimeze nk'ibisayo. Arangije yizirika akaguru, fata umugozi hakuno matari katorori. Yabonye ahantu akaboko karengeye, tangira gukaragamo hano arebe ushobora gukoramo nawe ukamanuka, ni nko muri kore. Atabara umuntu atazi urimo hano, arakurura, arakurura, arakurura. Ninde wari waguyemo? Umuntu abonye ubwo yari ari kwitemberera mu ishyamba atorore. Kuyemo umusore ni umuhatari, nawe ari kugenda yipasa ikigozi kimuzamura hejuru. Yatabaye umuntu wari uguyemo. Oh. Atorore. Anaga hakurya ninde yamuzanye hano, aramwoza. Amunaga amazi kureba urwo atabaye cya gipolisi. Kadamba, mbabarira. Kadamba, mbabarira. Kadamba, ஆறுதல் பண்ணியும் twarabababaje pe. உசுரை காப்பாத்தி Ariko dore utabaye ubuzima bwanjye, narabahemukiye. எல்லாம் தெரிஞ்சிருந்தும் அவங்க Ariko mu kumenya ibiri kuba nakomeje guheza mu mwijima. இந்த காடே உங்க காடா இல்லாம இருக்கு. Iri shyamba ntabwo ari ryo mugituyemo. அந்த ரேஞ்சர் மட்டும் காரணம் இல்ல. Ndetse n'abari abarinda ishyamba ntabwo ari bo babifitemo uruhare gusa. Cement factory முதலாளிங்க. Abantu bafite cement factory bitwa ba Mahendra b'abavandimwe. அவங்க உள்ள வந்தது Baje hano baje kubirukana, nicyo bashakaga. மலையும் காட்டையும் கொள்ளையடிக்கணும் தான். Iri shyamba bagiye kuritema n'imisozi byose barimbure bagere mu butaka hasi. கூட்டமே வேலை செய்ய Bafite ikipe ibashyigikiye iri inyuma yabo. ஆட்கள் உதவி பண்ண மாதிரி நடிச்சது. Hari n'abandi baje bigize nk'aho baje kubafasha. இது எல்லாமே உங்களை Na cya gihe bazaga mu kagambane bavuga ngo hano hatuye za tiger, ngo nimwimuke, kari akagambane. எல்லாமே உங்க கைக்கு. B'abanyepolitike ndetse n'abandi bayobozi mukeka ko babafasha, abo bose bari abagabo babarusha amafaranga, nibo babishyinyo. Niyo mpamvu bagomba no kurimbura ubwoko bw'iwanyu, ubwoko bwanyu ntabwo babwitaye. Umusore ari kugenda, dore ngo ari kubita hasi. Hari igihe ibintu bikurenga ukagenda unadandabirana ugashiduka waguye. Umusore yikubise hasi byamurenze, amenye ko abo bahanganye ntabwo ari ba bapolisi b'ina yari azi ko ari ba bapolisi b'ina. Kumbe abapolisi bahagarariwe nandi, bahagarariwe n'abayobozi bakuru, ibikomerezwa bihambaye. Sabo gusa, nta muntu hano utakwifuza gushoramo imbaraga ze kugera anabona igituro. Ngo hafi y'igituro, ngo hafi y'igituro, amenya ko hari abantu bashyinguye hano, bashobora kuba bari hafi hano tu. Abantu bashyinguye bashobora kuba bari hafi hano. Turori arangije abona igiti. Turori kure y'umugozi. Turori sorry, Kadamba yerekeza azirika ikigozi. Mwatari yabonye agati karekare, arabanza yizirika umugozi mu kaguru, apanda bucende, zamuka bucende. Umusore niyo amashyamba ni ayabo, ubusanzwe uba usanga bo n'inkende ari ibintu byabo, bakura burira ibiti bagiye guhiga. No munsi y'urutare twabonye ko bajyayo. Ngera hano yatangiye kureba mu ishyamba ryose are nimba atabona bene wabo baraburanye. Abonye igituro hano, akeka ko hashobora kuba hari abarokotse bashyinguye hariya, kandi koko barahari, nuko baburanye nawe. Ishyamba ryo ni rinini, rimwe bita iry'inzitane. Yatangiye kuvuza ka karu kabo, uhu uhu, niyo signal yabo bakaziranye. Uwo nindera yabaye signal, bamenya ko ari mwene wabo. Ni agasignal baziranyeho nk'abantu nyine baturuka ahantu hamwe, ka signal kabo. Ariko si bari kutubeshya? Ubwo si umuntu watwibye signal? Nabo baramusubiza wapi, ntawamusubije, ahubwo ni nyiramubande ze zari zivuze. Kana kagiye gusubiza, ceceka warwane, wabona ari ba bantu bashaka kuturimbura. Ceceka pfusha. Kana kari kagiye kumusubiza, babona ari ba haduyi bari kwiyoberanya sha, bivugisha ibintu byacu. Katurori, ehe, toka satani! Umva karashikazi nawe ukuntu zisubiza, ehe ehe, toka satani! Aramusubiza, yamenye ko bari bagenzi be. Bamanuka gutyo, yumvisha ijwi riturutse, amenya ko bene wabo bashobora kuba bakiri bazima. Yahinduye n'ijwi, bamenya ko nubwo yahinduye ijwi ashobora kuba ari mwene wabo. Avayo katurore. Kadamba agenda arebe bagenzi be bimeze bite. Yari azi ko bose bapfiriye gushira, kumbe hari abarokotse. Nta bantu bapfira gushira, ntibibaho. Niyo mpamvu n'umuntu umwe yigeze gufata gahunda, aravuga ati: "Ngiye kwica imbwa zose nzimare." Azihora gusutama, baramubwira ati: "Wakubitira imbwa gusutama ntago yazimara, nushake wikwigora. Wakubitira za kaboyi gusutama ntiyazimara, wikwirirwa wigora." Ahita abyihorera atyo. Rero nta bantu bapfira gushira. Guhera uwo munsi katurori ageze hano baramubona, bari bazi ko yapfuye. Kadamba, ni byiza ko ugarutse. Ni papa we. Katurori. தம்பி, என் புருஷன் வரலையா? None se umugabo wanjye ntabwo mwari kumwe nawe? Umwana wanjye wari hehe? Kumbe barabashyinguye, barapfuye bo. Bandi bari he? எல்லாரையும் கொன்னுட்டாங்கய்யா. Bose barishwe. Yo bakimenya amakuru, umuhungu wanjye yarishwe, abo bari kumwe bose, bamwe batwiye bakabashyingurana, barapfuye. Uyu nawe ni nk'ahandi nyine, hamwe hahandi ya yindi zirebera nyine idahumbya, akaba yagarutse. நாம யாருக்கு என்ன கெடுதல் பண்ணும்? அந்த ரேஞ்சர் ஒரே நாள்ல நம்ம கூடிய கெடுத்துட்டாரு. Ese bariya abagabo barinda amashyamba twabakora iki ku buryo batwanga? அளவிட்டாங்களா ஐயா? இதுக்கெல்லாம் காரணம் Ntabwo ari bariya barinda amashyamba babiri inyuma gusa. Yababwiye ababiri inyuma bose, babwira ko n'abayobozi bakuru babiri inyuma, bamwe barya ruswa babiri inyuma. Yewana sabo gusa n'ingagari n'aba bandi baje batubwira ngo baratwubakira babiri inyuma sabo gusa. Hari izindi mbyeyi noneho zifite kampani ikora sima, izo nazo rero. அவனுங்க இனிமே உயிரோடவே இருக்கக்கூடாது. Abo bantu ntabwo twabareka ngo babeho. நம்மளால அவங்க என்ன பண்ண முடியும்? Ntabwo tuzi aho bari, twabahemukira gute natwe? அவங்களை தேடி நாம போக தேவையில்ல. Ntabwo tugomba kujya kubashaka. அவங்களே நம்மளை தேடி வருவாங்க. Ahubwo bazaza baje kudushaka, muhumure. Ntabwo bazaza baje gushaka. Kumbe dore baracyari mu isahura, mugira ngo dore ukubita bangura ari kusahura, gusahura gukubita babangura. Ikamyo buri munsi zirapakira, zipakira umucanga bakajyana nyine, bakajya kuwucangura n'amabuye y'agaciro. Bapakira umucanga, ubundi mucukura umucanga mugapakira, bajya kubicangura nyuma n'amabuye y'agaciro. Njye nanabigisha ukuntu rero biriya bintu by'amabuye y'agaciro tubikoramo twebwe, tuba dusanga n'iki. Ninzajya mbabwira ibintu byose mukabimenya, nzasigara mbasobanurira iki? Ngiye kujya mbaha amakuru make kugira mujye muhora muzana amafaranga ngo mbahe andi makuru, sibyo? Ni kuriya batwara amabuye, ni kuriya bayatwara. Ibindi nzabibasobanurira muri filime y'umwaka utaha, iby'amabuye y'agaciro. Atorori Imana, impereza nkwereke, impereza nkwereke. Bakurayo imitanga, biriya bintu birakomera mu nceri, bimeze nk'ibuye, bakurayo sitoranaga hejuru katurore. Shoti, shoti imodoka yabo, dore amashoti, dore amacenga, namwe muraba, dore amashoti y'imitanga. Abagabo bafite ubuguru bukomeye, babohereje imfura y'imitanga. Amamodoka turapfuye, dore bombe we, dore amashoti, dore amakwaju bawo, dore amakwaju y'imitanga mu modoka yabo katurore. Abashoferi basiga amamodoka, mwana twagiye, dore amakwaju, dore amashoti. Wa mbere bamukubise umutanga, aparika muri muveza, arenda apfuye. Shoti, shoti, dore amakwaju mitanga mu bagabo, dore utugabo ukuntu duparika muri muvezari. Abashoferi babakubise imitanga kugira ngo ni imvura y'imitanga iguye nk'imwe yo ku bwa Nowa. Dore imitanga, abashoferi bakubise imitanga bacaho abaginga. Shasha rero, buriya kera bajyaga baca umugani ngo uwiherereye ku kagozi kawe ko guhambiriza, wiherera ku ngata ye yo kwikoreza. என்ன lorry Poclain வச்சு பொம்மலாட்டடா? None turi gukina n'imikino. கோடி கோடியா இன்வெஸ்ட் பண்ணிருக்கு. Uyu ni business twashoyemo za miliyoni. இவருக்கு எவ்வளவு செலவு பண்ணிருக்கு தெரியுமா? ஈஸியா. Uzi uburyo twishyuye ba minisitiri kugira ngo batuze tubashe gukora akazi? லாரியில தூக்கிட்டு போய் என்ன சார் பண்ண முடியும்? இங்கதான். Ubwo amakamyo yacu rero bayahagaritse, ntacyo dufite. Cross புக்லாம் நம்ம கிட்ட இருக்கு. Urushyi. இப்ப எதுக்கு நீ தேவையில்லாம டென்ஷன் ஆகுற? Ese kuki uri kurakazwa n'ubusa, murumuna wa? கிட்ட எல்லாம் முடிஞ்சிருச்சா? Nimba batwaye amakamyo, urumva ibintu byose byarangiye? அம்மா, ஒரு 100 பேர் இருப்பாங்களா? அந்த காட்டு பயலுகளுக்கு நம்மள பத்தி என்ன தெரியும்? Bari abapagasi ubundi bari mu ishyamba batuziho iki, ziriya nzererezi? போய் problem Jyayo ukemure ikibazo cyabo. பிசினஸ்ல இதெல்லாம் Ibi ni ibisanzwe muri business ko umuntu ahomba. Baduhombeje amakamyo yacu, ariko ni ibisanzwe, guhomba bibaho muri business, kandi uhombye arabyimenyera, ntazagire undi muntu ubikumenyera. இந்தடா கடைக்குட்டி. Mana, kuboneye ipine. Gusa ntabwo yishimye, umukobwa arishimye, yari azi ko uriya yapfuye. Ibi ni ibyawe shabahaduyi, twabirukanye, twakubise umwanzi arahunga, bari guserebura kumva umwanzi ntago araza. படுத்து கிடந்தவன் எப்படித்தான் இருக்கானோ? Turori hano bari kuganira. ஊரே இங்க குளிர் காயுது, அவன் மட்டும் எங்க குளிர் காயிறான்னு பாரு. Wa muginga we. Ibyishimo byatangiye kongera kugaruka nyuma y'igihe kinini basa nk'abatishimye. Yo. Yareba akatangira kubona ibintu bidahari, akimajina. Ubwonko buriya bukora ibintu byose, bukora akazi kose. Ubwonko wowe urabuzi. Barongeye hakuno baza no gutaha inzu zabo. Urebe sasa, haduyi twamukubise yahunze. Kumbe haduyi ari kwisuganya, dore ngo baraza kubyina mbere y'umuziki. Bazi ko haduyi bamuhagaritse, dore ngo baraza guserebura. Babyita kurira utazi uwapfuye cyangwa se kubyina mbere y'umuziki. Baje guserebura babyina, bazi ko umwanzi bamuhagaritse. Kumbe umwanzi ntaraza, ahubwo ubu nibwo agiye gutangira. Ubwo bose aravuze ati imodoka kuva bazimenyaguye ni igihombo gisanzwe muri business, turashoramo andi. முத்து நவரத்தினமே முத்தி அணிஞ்சி நீ வந்து நிக்க போகுதிய கண்ணு அவிஞ்சி. கனவே இல்லாத குறும்பாவும் பேச்சு மனச தித்திப்பா மாத்திடுச்சு. Iya akabageraho mwese. Reka nze ndaje gato. கோடி ரூபாய கொடையா தந்தாலும் ஒதுக்கி வைப்போமுங்க. எட்டு மாடி வீடெல்லாம் எதுக்கு வேணாங்க, ஓலை கொட்டாய போதுமுங்க. காடு பூராவும் உதவும் சொந்தம் தான், கலங்க மாட்டோமுங்க. வேற ஆளு உள்ளார துணிஞ்சி வந்தாலே உசுர தந்தாச்சும் காப்போமுங்க. கட்டையில போறதுதான் இந்த புசுகு இரகண்டியமா வச்சு வாழ்வோமே நாங்க நாங்க. ஆசைப்பட்டாலும் எதையும் கேட்காம எடுக்க கூடாதுங்க. வெளி தேசம் போடாம நெசமா வாழ்ந்தாலே எதுவும் தன்னால கைகூடுங்க. வேலே இல்லாம மரமும் வாழாது, விவரம் சொல்வோமுங்க. வெந்த சோறே ஆனாலும் பொழிச்சு திங்காட்டி கொடுப்பில் ஒட்டாது, கேட்டுக்குங்க. என் உத்தமன வாழும் வர இல்ல கவலை, நீ ஒன்ன நம்பும் வர உண்டு தகல. வழியும் மாறாம நடந்தா தப்பில்ல, நிமிந்து வாழ்வோமே ஊரே சொல்ல. Ah, kumbu yari aryamye ari kurota we. Uzi ko menya yari ari kurota bakiri ibyapa, narigeze ngo bubatse amazu. Yarotaga nyine basubiye mu rugo rwabo. Bimwe nyine impyisi ngo yarose intare yataye amenyo ikayatora, yaraye ibirose ibyuka ijya guhiga ingwe, kandi nta mbwa ihiga ingwe. இன்னும் இதுக்கே அங்கே இருந்துக்கிட்டு நம்ம Ibibazo byacu ko byakemutse, kuki tudasubira mu rugo? முடியலையா? Ntabwo birarangira. ஏதோ ஆரம்பம். Ahubwo ubu biratangiye. Ntabwo birarangira, ahubwo biratangiye. Umusore warabizi. Mu nzira hari ziri kuza. Ibibazo ngo nibwo bitangiye. Kugera mu nzira harimo bariyeri, ntimutumenyere. இதுல ஏதோ ஒரு பாயிண்ட் இருக்கிற மாதிரி இருக்கே. Ba Babateze uruti mu nzira bari kugenda katorori. எனக்கு என்னமோ இந்த மரம் தானா சாஞ்ச மாதிரி தெரியல. Ndakeka வாங்க சார் போயிடலாம். bisa nkaho hari umuntu wakiduteze, bisa nkaho hano hantu tutarinzwe. நான் உங்க கூட இருக்கிறது தெரியாம பயப்படுறாரு. Uyu mugabo ntabwo azi ubushobozi mfite mu iri shyamba, niyo mpamvu afite ubwo. Ariko we ntugire ikibazo, ndi nyiri ishyamba, ninjye nyiri ibyondo. அவங்க போறது என்னமோ உண்மைதான், ஆனா அது யாருன்னு தான் தெரியல. Bakiri aho, ipine riva mu kirere. Pine ya mamodoka yayo bagiye bayakuramo amapine, yabohereje ipine ryabo rya mbere. Mwakire sha, babanagira imvura y'amapine noneho. Jyjyjyjya. Amapine yamanutse ku bwinshi. Amapine menshi mwana, twara twara twara, imvura y'amapine, imvura y'amapine. Ya mapine yavuye muri bya bikamyo byabo. Biruka ahunguye, ni murumuna wa bosi. Ipine ritwara umupolisi uretse umuhanda. Eh! Sir. Fande bosi we. Sir தூக்கிட்டாங்க sir. Taruni bamutwaye nk'imfungwa, murumuna wawe, ndabizi. இடத்தை விட்டு ஓடிடுவாங்கன்னு நினைச்சா காட்டுக்குள்ள Kumbe dore bari bapanze, naketse ko bazaturuka bazacika ishyamba. This is None baracyari mu ishyamba dutegereje. Wegenda wambaye ino saha. நம்ம ஆளுங்க உன்னை ஃபாலோ பண்ணி வருவாங்க. Nugenda wambaye ino saha irimo GPS, abagabo banjye bazagukurikira. Nibagushimuta wambaye ino saha, tuzabasha kumenya aho uri. Dore babasangwa butaka ngo barikururira ishyano. Uyu mubosi niwe wari wabipanze, ati bariya basangwa butaka nari mbizi ko bari mu ishyamba kandi agomba kubarimbura bose bagashira kugira akore akazi ashinzwe neza nta ngaru. Ati murumuna wanjye ubwo bamushimuse ninjye wari wabipanze, najye aho bamujyana turaba tuhazi. Bivuze ngo bano basangwa butaka gushimuta uno musore barabaza ahari. Bazi naho bano bari babice noneho neza cyane kurusha. Akiri aho, ab'imbunda bavayo, kari agatego ngo bamenye aho bano bantu baturuka. Ab'imbunda baramuzenguruka. Yarebye arumirwa, kari agatego. ஒழுங்கு மரியாதை எல்லாரும் அந்த இடத்த விட்டுட்டு ஓடி போயிடுங்க. Byaba byiza muvuye muri iri shyamba by'iteka, naho ubundi ஆனா விட மாட்டான் எங்க அண்ணன். Umuvandimwe wanjye nta n'umwe azababarira muri mwe. Baramuseka. உன் அண்ணன் இல்லடா, உன் பாட்டன் பூட்டன் எவன் வந்தாலும் எங்களை ஒண்ணும் பண்ண Usibye n'umuvandimwe wawe na sogokuru na sogokuruza wawe, ntacyo badukora. Mugeri mugeri, maze kumutera umugeri, bano bavuye n'imbunda ngo bamurase. Ishyamba raribarusha, ni ku musozi, ku manga y'umusozi. Amanuka atyo, amanuka amukurikiye, amanuka amukurikiye. Fata ikigoryi, baramanuka. Hano haba hari umugozi, ishyamba rarizi, utari ahantu hagati mu kirere. Arangije aramutambikana, vayo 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 mu mashati, amunaga mu kavumo hakuno no mu rutare hagati. Afite utuvumo twe tw'ibanga twaje. Ni gereza yagufungiramo, ari kwagufungira ntiwahava, ariko we yahava. Kumbe hari abandi bariyo bagenzi be. Oh. Damba tusibye n'umuvandimwe wawe n'ab'iwanyu bose n'abakurambere bazuye, ntacyo badukora. Dore ahantu bari mu rutare hagati, nta muntu n'umwe wahagera. Wa mukire avuga ngo GPS twayikurura tukajyayo, sinzi ko hari icyo byamumarira. Umukire signal ari kubibona yaho umuvandimwe ari kuri GPS, ariko umuvandimwe ari hehe? Buriya ra signal iranabura ahantu bamujyanye, réseau ntago zikora, network ntago ha réseau n'ahantu bamujyanye. Umukire avayo. Katorori. Kiri batangiye gukurayo ibyombo, kurura sinyari zose zishoboka, arebe ko murumuna we yamubona. Batangira gutanga amategeko: mugende mumushake, muze mumubone, nimutamubona mugumeyo. Ishyamba ryose bazuzuzamo rya twa drone, bwa drone nk'icyatanu. Umanuka mu mashyamba ujye guhiga uriya musore. Aturori. Muzuminge hariya turebe sha izo drone mwohereje, zuminge neza mwitonze. Za kaboyi na za rakiporomoka bazuza mu ishyamba katurori. Sinzi, umukire arashaka murumuna we, bazizanye zimuhige. Gusa umusore ahantu yamujyanye ni mu kavumo shahu. Total force உள்ள போயிருக்கு sir. சீக்கிரமே அவரை கண்டுபிடிச்சிடலாம். Umva, hose twashakishije ariko turaza kumubona vuba, ntugire ikibazo. Bose niwe yaraye amajoro, abaturage biri mu ishyamba rwagati, hari drone yaje irababona. Yakuba do drone irababonye. Drone yarababonye, Kire nawe arabibona. Hello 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 hello, கேக்குதா? ஆ sir, இங்க மழை பெஞ்சு Uranyumva ye? Kubera imvura turumva ahantu banyuze, rero ntabwo turi kubasha kuhabona. Iyi imvura yaguye isibanganya ibirenge. Kumbe hano hari uri kubyara. பாக்குது பாரு, துரு துருன்னு இருக்கா. சந்தோஷத்தை பாரு. Hari akana babyaye, ni wa mugabo uhora ubyaraguzwa. ஐயா, பறிச்சு வந்து பிறந்திருக்கா ஐயா. இனிமே நமக்கு எல்லாம் நல்ல காலம்தான். Ni akana. Gusa uko bari muri ibi, bari kubahiga. Katurore, ya drone iracyari hariya, iracyari no kubakurura, barabakurura neza aho bari. Amerekezo barababonye, tekinoloji yaraje. இது எந்த இடம்? Hariya ni hehe? Umenyereye ishyamba. Sir, இது reserve forest, Anakundru area, 40 kilometre. Harivuye ku musozi w'inzovu ni ibirometero 40. பேரை மட்டும் Mwohereza abantu 10 gusa bonyine hariya. 100 பேர் போயும் அவங்கள ஒன்றும் பண்ண முடியல sir. Ubushize twoherejeho 100 ntacyo bagezeho. Umva, mwohereza abantu 10 gusa bose. Kuki ashaka kuboherezayo abantu bake? Mwoherezeyo abantu 10. பொம்பளை புள்ள வேணும், பொம்பளை புள்ள வேணும் சாதிச்சிட்டடா நீ. Sha bwanyuma nanjye mubyaye umukobwa sha, inzozi zibaye impamo. Yari afite ubwana 19 bw'ubuhungu, baraserebura. சந்தோஷத்தை பாரு. Kumva uko baganira, arabaje bavuze ngo boherezeyo abantu 10 gusa tarenga. Waje hano wa mupolisi w'ikadamba yatabaye.